Friend, abantu benshi bakunda kubura contact zabo cyangwa se nimero zabo iyo babibye telefone cyangwa se bakabiba simukadi cyangwa se simukadi igahura n'ikibazo. Ngiye kukwereka ukuntu ushobora gusevinga nomero zawe kuri Gmail, ukaba wajya uhora uzigendana waba ufite simukadi cyangwa se utazifite, apfa kuba uzi email yawe guys, apfa kuba uzi email yawe guys. Reka tujyane akantu ku kandi. Tugiye kuza hano kuri call cyangwa se kuri contact, turaza dukandeho gutya. Reka twandikemo nomero dushaka, then tuzisevinge. 078 wenda 23 52 52 14 20. Ya nomero nk'izi: 2, 4, 3, 8, 10. Ya, urabona ni nomero nk'izi. Uru ni urugero mbahaye, nawe ushobora kuba ugiye gusevinga nomero runaka. Nitumara kwandikamo izi nomero, turaza hano kuri aka kantu ko guteranya nk'umuntu ugiye kuzisevinga, ukande hano. Noneho bahita baguha option yo gusevinga nomero nyine, create contact. Ya, ukandeho gutya. Guys, aha hantu tugeze niho ruzingiye. Aha hantu tugeze niho ruzingiye. Nugera ahantu hameze gutya, uraza urebe hano hantu kuri aka kantu k'agaflèche kamanuka mu nguni ku ruhande rw'iburyo, uhite ukandaho gutya. Numara gukandaho guys, nimba ufitemo Gmail muri telefoni yawe cyangwa se niba ufitemo Samsung Cloud, nimba ufitemo iPhone Cloud cyangwa se iCloud, uraza hano bitewe n'aho ushaka kwemeza nomero zawe. Hari Samsung Cloud, hari phone, hari simukadi, hakaba na Google. Uyu munsi wa none Google cyangwa se Gmail, uyu munsi wa none ngiye kukwereka uko wahita uzisevinga kuri Gmail. Uraza uhita ukanda hano kuri Gmail. Reka mbasubizeyo guys, uraza ukande hano kuri kano gaflèche kamanuka, ukandeho gutya, urebe Gmail ushaka muri izi zose, urebe iyo ushaka muri izi zose. Mbibutsa ko ushaka kuzemeza muri telefone wakanda hano kuri phone, bitewe na choice yawe cyangwa se uburenganzira bwawe. Ushobora kuza ugakanda hano kuri njye ni ntuza yanjye nise Samba Boy simukadi, cyangwa se ukemeza kuri izi ntuza zose, kuri izi email zose. Reka ubwo twafashe urugero rwo kuri iyi ya Samba, ubwo niho tugiye kwemeza nomero. Uraza ukandeho gutya, bahita bakubwira ushyiremo izina ryawe. Uraza wandikemo izina, okay, izina ry'izo nomero ushaka nyine urandikamo, reka tuyite wenda David, reka wenda tuyite David 2, kubera ndabona harimo undi David. Noneho icyiza cy'iyi Gmail guys, uramutse ufite ifoto y'uwo muntu do, icyiza cy'iyi Gmail, ufite ifoto y'uwo muntu ushobora guhita uza hano ugahita ukanda gutya, ukareba muri gallery hano, ukaba wachoosingamo ifoto ye ukayishyiraho. Reka mbahe urugero, turaza dukanda hano kuri gallery, bahite batujyana mu mafoto guys, ushobora guhita ushyiraho ifoto nk'iyi ngiyi, ukaza ukaminimizinga, ugahita ukanda hano kuri done, wamara gukanda kuri done gutya, urabona ko tayari ifoto yagiyemo, izina, ifoto ndetse na contact. Ibi birangiye ushobora guhita uza ukanda, ugahita ugira ute, ugakanda hano kuri save, ugasevinga contact. Urabona ko contact yamaze kuba saved n'ifoto iriho. Noneho kugira ngo umenye ko nomero yawe iri kuri iyo Gmail, ushobora guhita ukuramo simukadi cyangwa se okay simukadi zose ufite, then ugasearchinga iyi nomero ukareba ko uyifite. Guys, nimba wajyaga uhura n'iki kibazo. Byihutirwa, kora ibi bintu kugira ngo utazabura iki, utazajya ubura nomero zawe. Guys, kugira ngo ubone nomero, tuvuge wari ufite nomero 500, ubuze simukadi zose niho zari ziri, uhise uzibura. Guys, birababaza cyane. Kugira ngo wongere uzibone ni ikibazo gikomeye. Nomero 500 kuzongera ukore kopi uzibone, guys, ntabwo biba byoroshye. Nimba iyi video igufashije, kora subscribe kuri iyi channel, tujye tubana buri munsi ku tuntu tw'ubwenge nk'utu. Guys, ndabakunda cyane.